abana bahaye amafaranga ngo ugende ubwira abantu ngo ufite video yanjye ngo ndimo ndarigata muri wuncenje ngo ndimo ndarigata mu musi wagege cyakora be influencer murakennye umuntu w'umugabo wubatse ufite n'abana umuntu araza ko ngatingiye kugurira akawunga k'ibihumbi 20 usebye buri kantu ngo buri kana kina cyakora amahirwe nagize ubu nyine mu mpaya akazi ubwo bugambo bwose mwavuze ibyo bintu muvuga muzi ko mugiye kunyanga muri kunsebya ikaze kwa kandi subscribe kuri YouTube channel Ella Nation TV ntakingira Rwanda ngiye tubana mu biganiro bya buri munsi binyura kuri no muyoboro wa YouTube channel Ella Nation TV. Mwabantu mwe hashize iminsi ntabwo ndi butinde hashize iminsi havugwa video zo ducurama twagiye hanze cyangwa se video zagiye hanze z'amashusho y'ubusambanyi aho twumvishe bamwe mu bantu bavuga bati ino video yagiye hanze ni y'umuntu witwa Burikano muramuze muri no mihanda yibrandinze nk'umukomedi cyangwa se nk'umunyarwenya ariko uza muri no mihanda agatera urwenya agendeye cyane ku bintu birimo biravugwa muri no mihanda mw'abantu mwe timu yabo murayizi yitwa Burikano ndetse na buri nguni niyo YouTube channel yabo bakoreraho na timu yabo nuko gukimeze ndetse ni abantu twabonye yuko bakorera muri groupe cyangwa se bakora nk'itsinda na hantu bashobora kugira gute kuba basigana mu minsi yashize twumvishe havugwa video y'ubusambanye ivugwa ku muntu witwa Burikano mw'abantu mwe aho hari hasohotse video y'umuntu urimo usoma cyangwa se urimo ukoresha umunwa mu myanya y'ibanga y'umugore cyangwa se y'umukobwa bari kumwe ariko isura y'uwo mukobwa ntabwo yabashije kuba yagaragara ahubwo hagaragara isura y'umuntu abantu benshi bavuze bati uno muntu byange bikonde ni Burikano. Ni video yagiye hanze yagaragaraga nkaho yashutingishijwe indi phone cyangwa se yari video wabonaga ko boherereje umuntu ari view once cyangwa se ari video kureba rimwe ikahita yifunga rukuno byohereza kuri WhatsApp ngira ngo abantu benshi murabizi iri codingishwa indi phone ariko twumvamo amajwi y'abana b'abakobwa bavuga bati uno muntu ni umuntu witwa Burikano ndetse umva kuba bihamya bavuga bati uyu ni Burikano. Tubona uwitwa Kazungu ka boss n'abandi ba bloga ndetse n'abandi bantu bakoresha social media bapostinga bati hagiye video z'uducurama hanze cyangwa se hagiye video hanze y'umuntu witwa Burikano arimo akora amabara cyangwa se icyo twakita amarorerwa mw'abantu mwe abantu bari baza bati se ni Burikano koko cyangwa se siwe cyane yuko hari abantu benshi bajyaga kumva baraguhamagaye ati King Ella mbarumi iyo video nge nari narayibona ariko aho nyiboneye nanjye nari bisura nkabona ni Burikano ariko naramenya se ino video source yayo niye cyangwa se yagiye hanze gute cyangwa se bimeze gute cyane yuko ari nabavuze bati Burikano yaramaze iminsi yo gushesheje aho byasaga nkaho wenda azi ko iyo video irajya hanze aravuga ati no reka niyo gusheshe kugira ngo abantu bizabashe ko bizabanane gutandukanya umuntu babonye muri video ufite agasatsi gake na Burikano mu minsi yashize wiyogoshesheje igipara mw'abantu mwe byabaye ngombwa yuko njya kuri social media bifashijwemo n'abandi bantu ndavuga ni se ubundi source cyangwa se isoko y'iyi video yatuvuze isoko ubwo na ahantu amakuru aba yaturutse bwa mbere yaba ari hehe ndongera ndibaza ni se uno muntu koko ni Burikano niko kujya kuri social media nza gusanga ino video atari Burikano se na account yafashe ino video nza gusanga atari account yo mu gihugu cyo mu Rwanda ndetse atari n'umuntu wayipostinze ino account idakorerwa kuri uno mugabane wa Afrika mw'abantu mwe ngo ni ibintu byaje gute cyangwa se ni video yagiye hanze gute dore yuko itanagiye hanze ejo bonde nkuko abantu babikekaga bavuga bati agacuramo ku muntu witwa Burikano kagiye hanze ibintu byinshi cyane account ya postinze ino video bwa mbere yayipostinze ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4 2025 kano kanya turi mu kwezi ngira ngo kwa 7 ubwo murumva amezi ashize ino video igiye hanze na amezi agera kuri 3 hafi 4 account ya postinze ino video bwa mbere yayipostinze ku rubuga cyangwa se ku rukuta rwa X cyangwa se ikizwe nka Twitter ni account yitwa Loco
Pussy Eater. Ubwo ariko nanone inyuma yaho akaba hariho akadarapo cyangwa se hariho ibendera ry'igihugu cy'Ubwongereza mw'abantu mwe. Noneho kandi video yagiye hanze, abantu menshi bavuze ngo video y'umuntu witwa Burikano. Iyo ni video navuga ngo kano kanya itaramara igihe byibura kingana n'icyumweru hano hanze, ngira ngo niramara igihe kingana n'icyumweru. Abantu bajaza kubira bavuga bati no video shobora ko ari kwa kundi ushobora kubona video y'umuntu ukavuga ati nyamara no muntu ndabona asa nka runaka, nkuko ari abana b'abakobwa twumvisha babiteraho commentaire ati ni Burikano, ati ni weti barasa ibintu ngibyo wenda bakabivuga uko nguko, ariko byagera hanze abantu bakavuga bati byange bikunde ni Burikano, ariko batazi source cyangwa se batazi aho video ubwayo yaturutse. Ndetse n'umuntu wagaragaye kuri no video mw'abantu mwe yari afite iherena ku gutwi, kandi akaba ari amaherena wambara ruko upfumuye, atari amaherena y'amamadikano ushobora kwambara wenda ngo urarikuraho urarisubizaho, kuko yo ngayo nta muntu utayambara. Kandi twari tuzi ko uwitwa Burikano aguwe amatwe napfumuye mw'abantu mwe muzamurebe neza mujye mu mwitegereze, kandi iherena n'umuntu yari yambaye si iherena wenda ry'iri madikano ngo tuvuge ngo ni Burikano wari wambaye iherena ry'iri madikano. Ikindi kintu kuri no account ya postinze no video izwi cyangwa se ni account isanzwe n'ubundi ipostinga amashusho y'urukoza soni mw'abantu mwe. Ayo na makuru nabashije ko wenda navumbura nkanjye kingira ndavuga ni kangiye kureba source y'iyi nkuru yaba yaraturutse hehe, nshakishije ndensanza gusanga nza kugwa kuri no account n'ubundi iriho ino video, bahariho ino video n'ubundi abantu bari kwitirira ngo ni ya Burikano. Ibintu byose bisubiza ubwenge inyuma cyangwa se ubwonko inyuma. Twibuke neza igihe hasokaga video y'umuntu y'umukinnyi wa cinema, ariko video z'urukoza soni nako ari kumwe n'umuntu witwa Shadibu, ndetse bafashe uwo muntu bakinanye basa nk'abamwambika isura y'umuntu witwa Shadibu. Ngira ngo iyo nkuru yabaye nini, baravuga ati Shadibu agiye gukina filime z'urukoza soni kandi nyamara atari we. Ikindi gihe nabwo murabizi yuko higeze gutrendinga inkuru z'umuntu witwa Miss Vanessa, bivugwa ko nawe ari mu bakinyi ba video z'urukoza soni cyangwa se ba filime z'urukoza soni, kandi nyamara atari bo, ubwo atari Shadibu atari na Vanessa, ahubwo ari ibinyine byo kuza bakiteranya abantu cyangwa se bakaba bakambika umuntu ishusho y'undi muntu ariko batazi ngo ninde neza ijana kurinde mw'abantu mwe. Ngayo nguko ku bantu wenda bari bazi yuko video yagiye hanze ari umuntu witwa Burikano siwe, kanu kanya nahamya nashidikanya ko nawe ubwe ataramenya neza source cyangwa se ataramenya ngo video ngo yaba yaraturutse he cyangwa se byaba yaragejejwe hanze nande. Kanu kanya nanone nituramenya wenda umuntu waba yarafashe ino video nakayikwirakwiza agakwirakwiza igihuha n'ibinyoma bivuga yuko iriya video ari y'umuntu witwa Burikano mw'abantu. Sibyo kwa twarabonye abitwa bakazunguka boss, ababloga benshi, aba social medias, ama YouTube channel menshi, abanyamakuru, aba influencer, abantu benshi batandukanye bagenda bavuga bati hasohotse video z'uducurama cyangwa se hasohotse video y'agacurama ya Burikano arimo akoze umunwa cyangwa se arimo arigata mu gitsina cy'umugore bari kumwe cyangwa se cy'umukobwa bari kumwe mw'abantu mwe. Nimugwa twabonye witwa Burikano na buri nguni bakora ikiganiro basa nk'ababihakanaho cyangwa se basa nk'ababitera utwatsi cyangwa se nk'abatera utwatsi. Izo nkuru n'ubundi zimo ziragenda zibavugwa mw'abantu mwe. Ndagira ngo mbibutse iyo umuntu avuzweho amakuru nk'aya ngaya wenda muharabika kubijyanye na video z'urukoza soni cyangwa se ibindi bintu byo kumuharabika, cyangwa se iyo umuntu muri societe agaragayeho amabara nk'aya ngaya, ese byamwangiriza iki ari umustar? Abantu benshi bari baza bati kuba hasohotse ira video kuri Burikano nta kibazo biraza kurangira ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko nago wenda twese dusobanukiwe ese yo video igiye hanze yego ni yafungwa kuko se washyize hanze ikindi kintu nta nikosa wa yakoze kikabone naba yaba ari we, sibyo kwa byagiye hanze, ariko nyamara muri kariyeri ye hari ikintu byica nk'amakampani yakabaye yamamariza akabona amafaranga atangira kutamugirira icyizere, nk'abantu ubwo bari bamufitiye icyizere batangira kugitakaza, ndetse n'ababyeyi b'umuntu nk'uyu nguyu iyo babonye
babonye ibikorwa nk'ibyo ngibyo no batangira gutakariza icyizere umwana wabo, ndetse n'iyo wenda hari ibintu runaka bateganyaga nko gukora ubukwe n'ibiki nyine utangira kubona yuko bigiye bigize gute, bigenda bisubira inyuma umunsi ku munsi, bigatuma nyine kariyeri wari umaze igihe kinini wubaka ihagarara cyangwa se isubizwa inyuma n'amakuru y'ibihuha cyangwa se amakuru y'ibinyoma aba yagiye hanze iyo hagaragaye video nka ziriya mwabantu. Icyo nashaka kubabwira nuko video yasohotse abantu bakavuga bati uyu muntu ni buri kantu. Nashaka kubabwira yuko atari buri kantu, n'uwa postinze iriya video si umunyarwanda, si n'umunyafrika, yewe na account bwa mbere yagiyeho nabwiye ko iriya video yagiye hanze ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4 2025 mwabantu mwe, bivuze ngo video ubwaho nta hantu huriye n'umuntu witwa buri kantu. Ndetse ne mujya kuri iyo page muraza gusanga hariho n'andi mashusho y'abantu bafite ijya kugira amasura nk'ay'abastari bo mu Rwanda benshi tuzi mwabantu mwe. Ngaho nguko mukandi subscribe kuri YouTube channel, mbibutsa ngo mwinywere ibinyobwa bituruka muri Yego Manufacturers Limited, harimo icyitwa Gorilla Gin, Gorilla Warage, Leyo Vuduka, Lion Heart n'ibindi byinshi bitandukanye. Ni ibinyobwa bikorerwa muri Yego Manufacturers Limited mwabantu mwe. Nimukande subscribe tujye tuwibana bya buri munsi. Ndabakunda cyane. God bless.